Ubwo Twafashe ariko twafashe. Turwane data we kabona turengere. Bamusarishije. Dutuze mu myanya yacu niko. Ayimpaye n'umuntu. Tubasabye gutuza. Ni umuntu wambwiye ngo ukunda kurebaho kuko twe twavuye mu rugo turi bazima, have we wikunze. Yagiye kare. Ariko gabanya urusaku, nta kibazo ufite mu mutwe wawe. Narize iyo telefone, urumva ndi kubona sinzi ukuntu umeze tu. Wowe wakwambara mukagenda. Munyonzi. Ikibazo gikomeye cyane, tuvuye mu rugo ari muzima. Uramujyana he? Bamujyana, satani ni umugome. Ndebera, ni ikibazo. Ariko simbuza ngo urebe uyu waso. Mbese murajyana umuntu gusezerana ameze gutya? Mwese ubwo tubikoze. Ibi ntibisanzwe, uyu mugeni bamwangiye. Sawa data ngo. Bamwangije, ntabwo ari gusa. Mwese kubona biragiye. Ngwino nkugire inama. Yicaye moto kunagenda, abaticaye moto ukagenda maze atuza mama Mama Moza, mama Moza, mama Moza. Ntibamujyana mu nzu, ntibamusubiza mu rugo, ntibamusohora. Bamwangije umugeni, bamwangije, bamwangije. Bamwangije, ni ikibazo. Abo ntibashaka. Kabona. Umuntu wari kutagufasha ibyo byarangiye. Mfite umuntu ugaretse akagufasha, aho umuntu uri guca amafaranga mureka nzi nzampamaga umuntu uri kugufasha kandi aragufasha nta kintu uwo mafaranga mureke mpamagaye umuntu uragufashiriza ubusa mureke mfite mpamagaye umuntu uragufasha ariko si umuntu yaje araje aramwe ngo agiye gutega araje arahita none se aradusange ko tugiye aho hantu umuntu nta mafaranga araguca pe. Mfite tujya ku kiliziya mfite uwo muntu azagufashirize. Ngo mvura ahantu ujya ngo ujye kureba y'umuntu. Abagore sibo bakoreye abagore nibo bakorera imyanda. Uzabona ibibagora bishaka gutanga urukundo, murabe maso hatagira umwanzi ubashyanja. Uyu mwana tugiye tujyana ntibashite. Twashoje isomo wabonye. Bajyanye gufata. Twishimye tugerageza imitwe tubyunisha intugu ubufatanye bafatanyije rwose baragiye bagize batya rwose iyi foto ntabwo izagaruka ukundi. Murakoze cyane, mwongera no hirya, mwongera mufatanye, mwongera rwose yaba ipande yibonekemo. Yego amashyi, ariko mbega urugo rwiza we ariko hari impano abana banyu babateguriye. Tugasaba rero uwitwa abashinzwe kuzigiza hafi izo mpano barihe bagenda, ndumva ari b'abakobwa n'ab'abasore, impano ziri hariya hakurya mukazigiza hafi. Si byo se abasiranga furonje ntanyishaka akari agaseke seho gasigatiye naho byakubera. None se ngakoma amashyi rero. Amina, murakoze cyane rero. Amuhereza ndabona ni ibitera imbaraga, kubitera imbaraga buhoro buhoro agafoto kaba gakenewe na kameramani rwose. Uyu munsi ni uwanyu, muhumure, umunsi ni uwanyu kandi no mu ndaro murajyamo nta kibazo. Ati hari ibitera imbaraga, hari ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Reba no kubyubaka umubiri muhereze rwose, uti rwose niba Imana yangeneye imyaka yose namaze amashyi yeme. Nguko rero Ukunda birenze ibyo wimajina mu mutima wanjye. Uramugaragaje ni ukuri. Yiyanduje, yimennyeho ibiryo byose, ntiwareba, ariyanduje. Urakoze muganga, Imana iramugaragaje. Urakoze cyane, uramugaragaje rwose. Ugize neza cyane cyane, ndagushimiye cyane. Yari yangije ubukwe bwacu, none uramugaragaje, urakoze cyane. Urakoze cyane ko wangije ubukwe bwacu. Turamubonye cyane. Yimennyeho ibiryo. Ariko turi kumwe na wa mugeni bari bangije. Dore nguyu aragaragaye, aragarutse, yari yirutse, ariko none aragarutse. Twese dutuze abandi, twese dutuze mu myanya yacu, niko. Ayimpaye n'umuntu. Tubasabye gutuza. Ni umuntu wambwiye ngo ukunda kurebaho, kuko twe twavuye mu rugo turi bazima. Have we wikunda, sibyo? Twavuye mu rugo ari muzima, none urabikoze. Turavuze ngo twese dutuze abandi, sibyo? Urakenera nimero yawe: 0783548844. Urakoze cyane, Imana iguha umugisha. Ego, 07 mirongo. Urakoze cyane, wakoze cyane kuhaba, wakoze cyane, Imana iguha umugisha. Oya, ntawamukoraho, ntawamukoraho, ntawamukoraho. Ariko mumurindire umutekano nyabuneka. Fisi, mumurindire umutekano, ntihagire ikimuhungabanya. Aragenda muri salon kwiyogoshesha ari muzima, kwisukisha, avayo aza hano mu rwambariro, niho yambariye, aza ari muzima. Arangije kwambara ajya mu modoka n'abageni n'abafedoneri na rusodoneri, baragenda. Bageze hano muri kaburimbo imbere, barenze Sanirezi gatoya, ahita amera nk'uvuye mu mubiri, ararwara, ibintu birananirana, haba ikibazo, bituma ndetse, muri kunyumva, bituma tugera ku kiliziya twakererewe. Tugezeyo nta kuvuga, nta kureba, yapfuye, yameze nk'uwavuye mu mubiri. Cyakora Imana, muzi ko dufite Imana dusenga. Karubuga yavuga ati ntabwo yari bayari. Hari n'ijambo Karubuga ndamwibukiraho, avuga ati Mana yacu nta ruyange. Haleluya. Mpagaze aha nshimira Imana ibyo yadukoreye kuva mu gitondo, tukaba tugeze izi saha abanzi bashaka kutwitambika, ariko Imana ikaba yabatsinze. None mpagaze aha nk'umubyeyi wamubyaye muri batisimu, nkaba namuboneye impano, akagura agashapure agomba kujya yambara igihe cyose, abanzi bose bamuteye bagatsinda. Murakoze.